Rero episode ya mbere, ndetse uri kumva aracyari Bingo. Tuyitangiye dute? Amasaha ni ayo ngayo, uku tuyitangiye. Umwana w'umukobwa uri hano umeze nkaho yabuze, wagira ngo yatakaye cyangwa yayobye. Papa tajya guhamagara se, ndetse barakwereka hari n'undi mwana w'umuhungu waje aramwegera. Ni uku tuyitangiye. Ako kanya imodoka batunze amatara, ariko bafite akantu k'akiryo kenshi. Imodoka yaje mu masaha y'ijoro, imodoka isohokamo abagabo babiri. Uku tuyitangiye, nakubwiye ngo uri kumva aracyari Bingo. Iyi ni episode ya mbere ku Munyu wacu, Munyu w'Urukundo. Abana baje birukanka, birukira mu modoka. अगर दोस्त है तो हम Ubwo papa bacu ari inshuti, ntitwaba inshuti ra? Amuha ikiganza. Wapi, winsiga amazi y'indagara. Amwiryaho, yinjira mu modoka. Ibyo birangiye, bakwereke bwarakeye, bwakeye bagenda, ariko mu kugenda umwana uri hano, ehe, imodoka irakata, agahita afata uw'umuhungu. Igihe ku Mana yanjye! क्यों? Kubera icyo uri timide? गाड़ी तेज चलती तो Nuko ngira ubwoba bw'umuvuduko, imodoka iri kwihuta ngira ubwoba. Kwamba sasa mu kiganza cye afitemo akagufuri, akagufuri arakamwambura, arangije afata akagufuri aragafunga. इस ताले में मैंने Ubu namaze gufungirana ubwoba bwawe muri iyi ngufuri, ntabwo uzongera kugira ubwoba. मेरे पास Ubu kano kanya और ये चाबी। ngiye kugumana iyi ngufuri, wowe usigarane urufunguzo. He! Umwana yafashe ingufuri, umwana w'umuhungu yafashe ingufuri, uw'umukobwa asigarana urufunguzo. Twaba inshuti, twaba inshuti. Ko kanya imodoka iri karaga hagati mu muhanda. Mama wanjye, siri kwetegera hagati mu muhanda. Uko yagakase iparitse nabi, ari niyo ku ruhande, iyigonga urubavu, iyigonga urubavu, iyigonga urubavu, iyirenza umuhanda. Mama we, ibi ni iki? Hey, nuko tuyitangiye. Kigwe, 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 kigwe! Imodoka iragenda, ihagarara ahantu ku kaneberero. Mu kanya hari umugore waje, umugore waje umenya agiye gutabara, arangije afata imodoka. Ndagira ngo urebe aho kugira ngo atabare bari mu modoka, imodoka ijyaho, arayipesa, arayisunika, arayisunika. Yari yamaze gufatwa, iragenda irarenga. Noneho bya nyabyo imanuka mu manga, imodoka iriruka itisha. Kiwe, uyu mugore ntumwibagirwe. Umugore kugira ngo atabare, imodoka yarayisunitse, aranishima. Uri ikigaragara cyo niwe wabipanze. Dore kiryo we, dore kiryo! Umugore ariho maze kwica abantu bane bari mu modoka imwe. We, reka rero bakwereke hanyuzeho imyaka 15, 15 years later. Imodoka yaje, imodoka yaje, biriya bibaye, kwereka hanyuzeho imyaka 15 biriya bintu bibaye. Hari abasohotse mu modoka umwe n'umwana w'umukobwa, ariko usohotse intambire mu maso. परिवार ने Ati uyu muryango ufite abakobwa babiri, निर्माण करवाया है। nibo batumye runo rusongero rwubakwa. उसने बहुत ही कठिन Umukuru yasezeraniwe ahangaha. The are you sure Sister, पूरी कर पाओगे? Ese ko urumva uri buze kuzuza imigenzo waje gukora ahangaha? वहीं से लेकर यहाँ तक। Ibibazo waturutse umuhanda wose duvuye Mumbai, कैसे जरूर wipfutse mu maso, bitugamije iki? Urabona ibyo ntibishoboka. विश्वास है। Oya, njye nibyo nizera. आंखें बंद करके ही होता है। Kandi igihe cyose ibyo nizera biba bihumirije. कि हमारे युग और तुम्हारा रिश्ता Ibi byose nabikoze kugira ngo nzangaha mu migenzo तय हो जाएगा। nipfutse mu maso nturutse Mumbai. यहाँ तक आंखों में पट्टी बांध कर ही आएंगे और अब Nshaka yuko wowe na Yaga mubana. ये पट्टी भोले बाबा के आगे ही खुलेगी। Ati kano gatambaro nzakikuraho mu maso igihe cyose nzaba ndi imbere y'Imana, ndeba Imana. का सारा परिवार मुंबई चला गया। Umuryango wabo wose wimukiye muri Mumbai. पर आरा से रिश्ता नहीं टूटा। Ariko ntabwo bigeze bibagirwa kano gace. इसका विवाह मंदिर में ही हुआ था। Mukuru uriya mukobwa yashyingiwe muri runo rusengero. की जो सगाई होगी None engagement ceremony ya murumuna we igiye kubera muri runo rusengero. Iyo urafata ikiganza cyanjye. श्वास थाम कर चले। Oya, ngenda afata ukwizera kwanjye। चाहे रास्ते में कोनो बाधा क्यों नहीं। Icyagitabika cyose mu nzira zanjye। बोलोगी नहीं। Ntabwo ugomba kumburira। अरे और ऊपर वाले के बीच। Kuko kano kanya ni njyewe n'Imana, bigiye kuba hagati yanjye n'Imana. Tangira gusingiza imana zabo nta devu. He! Ariko ureba ukuntu Abahinde filimi zabo baba bamamaza umuco wabo mu Rwanda.